Uburyo ntagereranywa. Wagira ngo ni megi. Nyawe nyawe. Yo yo yo. Bimeze gute se man? Ni sawa, ni fresh man. Biragenda se? Eh, Byifashe gute se sha? yifashe neza nako nyine nanjye mba meze neza tu. Ese man wari ugiye he? Cyane ngiye kwahira aho hari udukwavu hariya tumaze iminsi 3 tutarya. Ubu ngubu Nawe watwishe nabi. Ubu ngubu utatwibutse byibuze ndebe ko tuzangoboka mu gihe cy'itumba. Sha niki mwana ubundi baravuga ngo Abanyarwanda tugomba kwihangira nyine Eh. ibintu byine byo turimo kuntu. Asha, ariko nta n'ukuntu harya umbereye. Urabizi sha ntabwo ari ibintu byo kuvuga. Ubundi ibintu byo kwisanzuranaho Eh. tuba gukina n'agakino byibuze tuzadukura tugakina. Eh, katuma n'umuntu ukamwibukiraho. Eh, buriya Abe waba wakacangamo nkabanza ngakumviriza. Tugiye kurya agakino kitwa gakoni. Gakoni? Eh. Ko nzi kariya gakenera akabana sha. Nari imana twebwe se hari abagore dufite cyangwa hari ingo dufite? Wapi? Reka reka. Urumva tugiye kuzajya tugendana agakoni se isanzwe utagafite. Zankukubita unyifurize gupfa. Apu, n'ubundi ngenda umushumba namenyereye kugendana inkoni. Eh. Ahubwo we nzakumugaza. Hari ubwo ngubwo twakagiye. Akagiye ntaribi. Eh, Gusa nyine wowe sha mwana wowe ndimo ni ukuba bakuririmbira twemeye kuzajya mu ijuru tu. Eh, sawa man. Ntaribi mwana. Nagufata waciye isigara. Aragiye. Man, nari nibagiwe. Ubu ngubu hasigaye hagezweho ibisheke bidahenze by'ubuntu bisigaye biri mu murima. Ubwo ndabona na hano biri mu mana. Akaba aramubona wa. Umwe. Bibiri. Tatu. Cya isu. 4. Kumana bino bisheke bikomera. 5. Bimaze gucoka. 6. Kanjyana ibi ngibi bisigire n'abandi bana bo mu gasozi. Sha, bazitware se. Eh, ibisheke biri mu kazi. Yo. Reka mbice. Bizi utu tuntu tuba tw'ingenzi iyo umaze kwirira amafunguro yawe. Sha, utuntu Ntacyo bapfa kunywa. ni ingirakamaro ku biryo. Bino bisheke aho nabiburiye noneho ndabibonye pe. Sha, ubu nzaza nza kwahira. Mahitire aha ibi bintu nibyo pe. Sha, reka njyane ibi ngibi n'ubundi uhima indara yirariza. Sha, reka ngire maze nikubitagure kahave sha. Ahabereye. Nje ni ubwa mbere nciye ibisheke ngasanga biryoshye nk'ibi ngibi. Sha, nzarangira n'abikanarange, si ukukubeshya. Iki gisheke aho nabereye nkabirya, abatabirya bazashiga inka. Murebeshe. Uburyo wumva uburyohe nagereranywa, wagira ngo ni menegesi, ni wagira ngo ni minimegisi. Kangende, buriya wasanga asanze akeneye inkoni gifite nkagihitana. Uko nakabivuze, nta nkoni gifite, ndakishe. None se ngiyi noneho wongera nkubita sha Ah, icyambere uko naguhaye mwa. Wamaye se, uretse sha, nzihora Njya nzakwishyura. Nakubwira ati ndimo ndagunda. Ubu nakwishyura. Wankoza hose wamusanze usinga iyi nkoni. Uretse nzonge, uretse. Yanga sha, wamwe uramuswera. Umuswera nyina sinankubise sha, uretse nzihora. Reka mbwire Satani, reka mbwire ntuze we, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga. Zifasha gute se mwana? Biragenda se muri iki cyaro cyacu? Wageze aho binyerera. Nyerera gusa se mwana. Wazateye inkunga si leta, ugashyiramo gravier, ukazaza uzamuka neza nk'umunyenga. Gravier sha, nari mfite na plan yo kugura akantu k'akamodoka nkazajya kanyuzamo kakikora utuntu tw'utugaravier, ariko ibiceri byarabuze. Ofisi, iki cyaro wakizanamo imodoka, kereka niba uzakizanamo igitorotoro. Igitorotoro se n'ikimaro, maze kigera ahanyerera kikagenda neza, ukagira ngo neza neza bashyizemo voka. Aha ndumva ari ibyo. None se ubwo uravuga ko umugeni wazamuzana muri ibi bitare bishinyitse? Sha, sigaye mfite ahubwo n'icyana tucyumba kimwe. Koko se? Bakita ihogoza. Sha, ndumva warakuze mani, komereza aho mani. Yatari, ariko iby'iyi mihanda we bireke, tubirimo n'abaturage duturanye. Nanjye uzambwire nze nkuha agasanzu pe. Ubu ngubu buri muturage wese yemeye kuzikorera gravier, tugakora ino road. Cyane ihani na hari ni ugusiza, ni ukugira. Sha, wese ruguru byari byifashe gute? Sha. Ko mbona wagira ngo Utambwira ibyo muri aho ruguru bimeze nk'imbwa, ibibazo nk'iby'imbwa y'umweru. Bigenze bite se none? Wa mubyera wanjye twariye muze gakoni, noneho turahuye, nari ndimo ndirira ibisheke byandyoheye Icecekere, kubirenza. icecekere, utambwiye ko akumennye amaso. Ceceka sha, si uko umena amaso, ahubwo amennye n'inda. Sha, narakubwiye ubigira imikino. Sha, Ubundi ngo mwaryaga agakoni ubona Ariko ari mani wowe. nzamwishyura nanjye mani, ahubwo Aha, mani numva iyo atubingiyemo. ribeti yawe. Wowe wese ugenda umundangarize siza arimo kwahira haruguru, noneho ati ngiye kukwereka agakomedi nyine ka nyawe gasoze, urabizi kamaze gusohoka, agakomedi ka nyawe. Urabona ka kandi ka nyawe gashya kasohotse. Kariya ndakamwereka, ariko uzagura akantu. Sha, nzaguha icupa nongere habi, noneho Nta kibazo. uramurangarisha, ndaza inyuma ndamukubita muntu wanjye, simukubita cyakoze bitubura wowe. Sha, nushaka umukuru amenyo ndabigukorera umusare. Zamani turi kumwe mani. Nkuru dusiporo, uriya muhungu mukumbise none ubu ngubu nkajya nkagenda nkahita mukubita indi, noneho nabaye umusore. Ubundi bajya bavuga ngo udusiporo tugira turagira turafasha. Sha, nubwo iyi mihanda aba ari myiza. Irimo satani. Sha, ni ukuri kw'Imana turakundana mwana, turakundana mwana. Alaikum, alaikum. Eh mwana, Matora. mwana, ubu ngubu mba ndimo usanga ari no mu dusiporo se, udusiporo rero urimo. Niyo mpamvu buri wese aho ugenda wingira kuno nkumva ni Erega mwana, ni mihanda y'iwanyu. Ariko se mwana, kamaze nkubaza nk'ubu ngo mbwira hariya hepfo ko ndi kuri patani w'isuri cyane, uzahamanura kikabyemera n'icyane. Nta kibazo cyasigaye gifite noneho cyaka. Gira ati vigo ya danje. Vigo? Uhogoza ryawe. Wasanga gifite no kuri nyasha. Ariko shaka mbwira. Reka mbwire ntuze we, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga. Sigaye nabonye n'agakomedi ngo kanyaye kasohotse, sigaye mbarusha ibyiza ahubwo ku muhanda, ahubwo reka nze nkakwereka ubanza Ariko utarakabona. ko numva abantu bamuvuga, numva abantu bamuvuga, sha nanjye Reka reka nze nirebere. nkakwereke sha, reka nze nkakwereke. Reka nanjye nirebere. Apu, nibagiwe ko nateye n'imbere, reka nkwereke mu nini sha, nta by'agato. Sha, nawe se iki kintu wakigezeho, ikintu bakita ngo iki se mwana? Iki ngiki se bakita smartphone. Ndanyumva mu makuru ushaka kuri radiyo. Reka nze nkakwereke buno apa ntiyajya njya no mu mafoto, rega iki kintu kiranacanganye. Buriya se mwana, buriya ntabwo ari karekare? Ntabwo ari karekare cyane, ariko nyine kararyoshye sha. Sha, twicare mwana, tubanze tukarebe neza. Nta kibazo, reka nkakwereke. Tubanze tukarebemo neza tu. Mwana, karavuna. Abyihoreye mwana, ariko se ko mba mbona kaba kari sha, wowe uba uvuga komedi utarebye, ubundi twe twararyoshye. Sha mwana, biriya bintu mwana, njye ngo nayibona gute? Ibisi. Eh. Ingiyi wanyarukira kuri supermarket ugahita ugura akantu nk'aka Kuri ngaka. supermarket, sha nawe mwana, nawe usiga nawe. Washa mwana, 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 washa mwana, washa mwana, Wampaye. Ndaguhaye, ndaguhaye n'undi munsi umusa urabinkoreye mwana. Jya wundi nkora ibintu biri ku murongo mana. Sha, ni ukuri amacupa abiri ubwo urayatsindiye. Ayo.